Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Nkuko dusanzwe tuganira, uyu munsi nifuje ko twaganira ku buhamya bwanjye ku buryo nahuye na Yezu. Yezu nahuye nawe mu byiciro binyuranye, ariko muri aka kanya numva nshaka kutanga ubuhamya bujyanye n'igihe cya mbere, igihe kirekire gikomeye njye nagiye mu bihe by'ubucuruzi. Ubu buhamya rero nifuza yuko twabutangira tumaze gusenga, kuko burya iyo umuntu avuga ibintu by'ubuzima bwe bwite biba bisaba ko byanze bikunze Roho w'Imana abihagararamo, kugira ngo bitaza kuba ibintu wenda bigira uwo bikomeretsa cyangwa se byagira uwo icyo bigira icyo bihungabanya ku buzima bw'umuntu uwo ari we wese. Rika rero tubanze dusenge dushima Imana nk'abavandimwe abagenzi tugana mu ijuru. Ngwino Roho Mutagatifu, usanganye imitima y'abakwemera bagukunda, wohereze Roho wawe byose bishya nese zabone guhinduka. Dusabe Mana wamenyesheje abakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka, ku bwa Yezu Kristu umwami wacu, amina. Turagushimiye Nyagasani Mana yacu, tugushimiye kudukunda kandi uhora utugirira neza. Tugushimiye ibyiza byose waduhaye, ibyo watugabiye ku buntu n'ukuri, turabigushimiye. Muri aka kanya Mana nzima, ngushimiye nk'umugenzi ugana mu ijuru. Ngushimiye inzira wanyujijemo kugira ngo mpure nawe Nyagasani Yezu. Ngushimiye uburyo wagiye unyiyegereza. Ngushimiye uburyo wankoresheje. Ngushimiye abo twagiye duhurira nabo muri uru rugendo, kandi ngushimiye aho tugana kwa riheza. Nzi neza ko tuzagerayo, niyo mpamvu ngushimira ko wadukunze ukadutora ku buntu. Yezu rero ndakwinginze kugira ngo muri aka kanya Roho wawe atumanukireho, maze ibyo tugiye kuvuga byose bibe ibiguhesha ikuzo n'icyubahiro. Urakoze ko wumva gusenga, uragahora usingizwa ubu n'iteka ryose, amina. Muvandimwe wanjye rero mugenzi ugana mu ijuru, ubuhamya bwanjye bw'ukuntu nahuye na Yezu buri mu byiciro bitatu. Ndavuga ngo ibyiciro bitatu by'ingenzi. Icyiciro cya mbere ni uburyo Yezu yambonekeye. Cya kabiri ni uburyo yanyimenyesheje nyine yandeze. Hanyuma icya gatatu ni uburyo nagiye nkubitanira nawe mu bihe bibishye by'ubuzima. Akenshi rero iyo tuvuga ubuhamya bwa Yezu, abantu benshi bumva bahita batekereza ku buhamya bw'ibyiza. Njyewe rero numva nshaka kubasangiza uburyo Nyagasani Yezu ajya agira gutya, akemera ko dukubitwa n'akanyafu kugira ngo turusheho kuba abana beza. Ubuhamya rero bw'ukuntu nahuye na Yezu akambonekera, nigeze kubutanga, nigeze kubuvugaho. Uyu munsi ndumva wenda nabunyuramo gakeya, ariko ngana cyane cyane ku kigenderewe. Nyagasani Yezu, icyo nahamiriza abavandimwe abagenzi tugana mu ijuru twese, Nyagasani Yezu ni mwiza, nicyo cya mbere navuga. Ikindi ntareka gushimangira rwose, Nyagasani Yezu aradukunda. Aradukunda cyane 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 cyane. Urukundo rw'Imana kenshi twebwe rutubera amayobera, kubera ko tutumva icyo ari cyo urukundo. Twebwe urukundo rwacu nk'abantu ruba ari urukundo rutoya, ruba ari urukundo ruciriritse. Niyo mpamvu urukundo rw'Imana tutarwumva cyane, ariko Yezu aradukunda pe. Yezu aradukunda cyane. Ikindi nababwira n'uko Yezu mbese ntabwo yica ategereje kuduhana, kuko yaza kubwo kuduhana tuba twarashize pe. Ahubwo Yezu adutegereza mu ikorosi ryitwa imbabazi. Haleluya. Mu mbabazi rero aradutabara, mu mbabazi araturengera. Niyo mpamvu dukora ibyaha tukababarirwa, mbese tukabona ibihe binini byacu ari ibihe byakabaye ibyo guhanwa, ariko tukababarirwa.
muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru rero nyagasani Yezu antora yantumye amagambo atari menshi ntagari menshi rwose ko yarambwiye ngo ngende mbwira abana be ko azagaruka turabizi ko azagaruka byaravuzwe kuva kera turabizi kuva kera ariko kenshi turabyibagirwa kubera ko burya abantu turibagirwa niko dukoze ubwo rero nyagasani Yezu yarambwiye ngo nge kwibutsa abana be kandi impamvu yambwiye kubibutsa nuko yabonaga koko ku gihe cyegereje ndongera mbabwire nti nyagasani Yezu azagaruka mu buryo bubiri ubwa mbere nuko ashobora kugaruka ku buryo bw'umuntu ku giti cye ngo nabwo yagarutse ku buryo bwawe bwite no kuvuga ngo iyo urugendo rwawe rurangiye hano mu isi burya uba wahuye nawe hari ibintu byinshi cyane birimo n'amasezerano yo gushyingirwa tujya tuvuga ngo tuzatandukanwa n'urupfu nuko uvuga ngo urupfu rwawe rugeze igihe cyawe kiba kigeze ubugiye nyine ubundi buryo nyagasani Yezu azagarukamo n'uburyo azaza muri rusange ashobora kuza uyu munsi cyangwa akaze ejo vuba se cyangwa kera ariko yaza vuba yaza kera ikiri cyo cyo nuko azaza muvandimwe rero icyo nshaka kukubwira nuko Yezu yantumye kukubwira kwitegura iherezo ryawe niri biryisi ntacyo bitwaye ubwo tuzagendera hamwe kuko naryo rizabaho ariko niriba niryawe ku giti cyawe naryo ugomba kuryitegura arabimbwira rero mu byukuri ngiye nkurikije ikintu nagiye ngendana na Yezu ngiye navuga ko Yezu yantoye ndi n'umwana mutoya wenda ntangira no kumenya ubwenge ariko sinari mbizi kuko buriya Yezu arukuntu umugendana ntumenye ko umuntu ari kumwe ubwo zabimenya ariko we abikwibwiriye Yezu rero yajyanye ndira ndi umwana mutoya akajya nganiriza akambwira amakuru meza ariko simbimenye simbyumve se mbese muri make nagendanye nawe aho nangiriye gukura rero yagiye andera mu buryo bwo kundinda yarinze roho yanjye ku bushake bwe cyashobokaga cyane ko nitwara wenda nabi mu buryo bw'abandi bitwara nabi ariko ntiyigeze abinyemerera hari byinshi cyane najyaga ngerageza gukora bikananira kandi wenda abandi mbona babikora nkumva wenda se no kuvuga ngo nuko nari mfite n'ababyeyi b'abakristo yego ariko sibo banambwiraga ngo wikore ibyaha hari ibyaha nashakaga no gukora nkumva ntibikunda nibuka nk'igihe kimwe Maramba barambahe urugero rw'ikintu mise nibuka ngiye kimwe turabana batoya twajyaga dukora urugomo tukajya kwiba tukajya ngo se tukabwira abandi bana ngo bajye kwiba tukabafasha kwiba ndibuka rero igihe kimwe najyanye n'abandi bana abo bari basanzwe bajya kwiba bikabashobokera twajyaga kwiba imbuto ahantu twari duturanye haje umukire waruturutse Kigali ko ngenda kuri mu cyaro umukire yubaka inzu nziza n'abarangije ashyiraho nyine urugo rwiza nuko bateraho n'imbuto nyine narakora ko rwa rugo rurinzwe imbuto zaho zareraga izi wacu nizeraga kuko twaziwaragamo agapapayi kajya kuza mu giti tukaba twakamanuye aho ngaho rero cyari igipangu gifunze Jewe navuga ko hari aribwo nari mbonye portail cyo bita portail yari yashyizeho portail nyine nuko mbega rero ko aribwo twari tubonye icyo gipangu nyine hari ahantu hakomeye hari no mu marembo y'iwacu rwose nuko icyo nashakaga kuvuga nuko twajya abandi bana bajyaga kwibayo imbuto nge rero nagerageza kubigana bikananira igihe kimwe baraza barambwira ngo ariko ko bajyaga kwiba bazizana bakambwira ngo nanjye ninzenye iyo nabaga ntafite byinshi byo gukora narabasangaga nyine tugasangira ariko none bakambwira bati rero ubutaha rwize ntabwo tuzaguha we ntabwo udufashe kujya kwiba noneho ngeza ndavuga ni kugira ngo batazanyima nireka nanjye mbafashe kwiba naciye birananira kurira igiti ariko nari nagerageje kujya kwiba kugira ngo mbereke yuko nifatanyije nabo biranga pe biranga rwose ariko ndashima Yezu ko batigeze bamfatira muri ubwo bujura naye nagerageje biranga byaranze pe byarananiye nta n'imbuto navanyeyo nuko numva rwose biranambiye ndavuga numva ibintu si ibyanjye rwose ndavuga ni nabo nzabyogera
ariko mbese ubwo urumva ko nyagasani Yezu nyina aba yakurinze ukiri muto akarinda umutima wawe kugira ngo utagera kure. Rero twagendanye muri ubwo buryo agenda ndinda mu mutima andinda kujya kure. Ikindi kintu navuga nyagasani Yezu yamoreye nuko ukuntu yajyaga anyimenyesha akambonekera mu nzozi simbyumve. Ikindi kintu nkunda kikomeye cyane kuri Yezu nuko n'ibintu byose namusabye ndi umwana yabimpaye. Ndamushima cyane Yezu iyo muvuze hari ubwo ngira emosiyo bikananira wenda gukomeza aho musajya munyihanganira ntabwo binyorohera kumuvuga ngo ndangize ntagize emosiyo. Emosiyo nyine zituma ashobora no kurira. Arabizi uburyo tugendana yambwiye ikintu mpitandira ntarishijwe nuko mbabaye ahubwo ça me touche le cœur binkora ku mutima cyane nuko mva. Yezu rero iwacu narikuriye mu giturage hari ukuntu twajyaga twiga inyuguti ku ishuri noneho twagera mu rugo tukagerageza gukora exercice kwandika noneho ndibuka ko dutangira kwiga imbaho muri primaire nyine twageraga ku ishuri tugasanga ari imbaho z'ikigo noneho bakaduha imbaho ubwo twajya gutaha akaba umwana ugomba kwandurura imbaho n'amatushi tukabisubiza tugataha rero nta rubaho nta nitushi ubwo iwacu bari bataratangira kubitugurira noneho rero nanjye nta rubaho nabaga mfite akaba nubwo tujya gufata ikara tukandika ahantu ariko ari nk'uburyo bwo gukora exercice y'ibyo twize. Noneho rero kubera ko tutakundaga kubona nyine ibyo kara ngo tubone aho twandika njye nakundaga kwandika ahantu mu mbuga hari ukuntu uhanagura neza warangiza ukanahuha aho rwose kwabuhagaho warangiza ukandikaho utwo wize ukajya ugerageza kutwandika nyine uko watwize. Ndamushima Yezu rero icyo gihe najyaga nkunda kwandika nkandika hasi nsa nabi rwose urumva umwana uri kwandika mu ivu mu mukungu gwaba sa nabi rwose ariko nkamushima ko nandikaga ndi kuvuga ni Yezu uzampe numvaga biza gutyo mu by'ukuri nayo ntaramenya gusenga numvaga bavuga ngo Yezu ni mwiza nkumva Yezu mwiza nanjye namubwira ariko nayo ntaramenya ngo Yezu mwiza akora gute ariko nkumva mu mutima biraje Yezu rero uzampe nkamusaba nyine hari byinshi namusabye byinshi cyane wenda nari buze kurondora nonaha ariko ndamushima n'ukuri bigishama anyibutsa naho nabisabye kandi koko nkabyibuka ibyo namusabye rero ndi kwandika mwivu nsa kwa kundi nk'ukuri yarabimpaye. Ndamushima cyane kuko yarakoze. Yezu ndagushima ibyo wankoreye mwami wanjye ntabwo nari nzi ko byambaho. Ushimwe Yezu. Nibuka kera ubwo abakire bavaga I Kigali baje mu cyaro twajyaga gushungera ibyo bitaga gushungera imodoka nkajya gushungera imodoka ari ukuyirebera kure tudashobora kuyikoraho nkabona ari abo bakire nyine nkabona ari beza nkabona bafite uturenge tunyerera n'imibiri yoroshye. Yezu ntabwo nigeze ntekereza ko nanjye naba mu bantu bafite umubiri utariho amaga. Ndagushima mwami wanjye arahongera nkavuga nti n'ibisigaza bikora kwiyubahisha nushaka kuntwara mwami wanjye ndambura amaboko gusa umutima wanjye uragushima Yezu ntacyo ngushinja warakoze ngira. Ndagushima Yezu mwiza kuko wabikoreye kwiyubahisha. Bavandimwe bagenzi tukana mu ijuru rero
Yezu yarakoze. Njya mvuga ibyanjye kugira ngo nawe ubuke ibyawe. Nibuka ukuntu najyaga nsenga kugira ngo azampe kurya imigati nkayihaga. Ntabwo numvaga bishoboka. Kenshi badusomeraga ivanjiri ivuga ngo Yezu ngo yabagaburiye abantu bararya barahaga ngo baranasagura nkumva barabeshya. Avuga ni uko biri kose Bibiliya nubwo avuga ko ivuga ukuri ariko iranabeshya. Ko ntabwo umuntu ashobora kurya umugati ngo awuhage. Numvaga bidashoboka. Fanta ntabwo numvaga bishoboka ko umuntu yanywa fanta ngo ayihage. Kugira ngo nanagusobanure uburyo ntabyumvaga nyine nari muto. Hari ubwo bigeze kumbwira umuntu barogeye muri fanta. Nuko numva ndavuga nti nibe nawe yari yayinyo nkumva nyine ntacyo naho bandoga ariko nkanywa fanta. Ndashima Yezu ko yampaye fanta nkayinywa nkayihaga. Ndashima Yezu ko yampaye umugati nkawurya nkawuhaga. Ndashima Yezu ko yampaye umubiri utariho amaga. Mbese ibyo nashima Yezu ni byinshi. Ariko ubwo navugaga mu buryo bw'ukuntu Yezu yansanze nyine ndi mutoya agakomeza kundera. Hanyuma kugeza igihe nyine yanyibwiriye ati ndashaka kugutuma. Ubwo icyo gihe cyarabaye rero nabwo arantuma ambwira ko agiye kuntuma ku bakristu bose. Bose abamukunda bose yabantumyeho ariko ku buryo bw'umwihariko abakristu gatolika. Ubwo rero antora mbona nyine ko ansatiriye cyane kuko yaraje kenshi akajya mbwira ukuntu ankunda. Bigeze aho numvise mbese ko yanyihase cyane. Ubwo ni urugendo rurerure wenda ndi gucamo muri make. Naramubwiye rero nyagasani Yezu ndabona ko wakomeje kunyegera ngo ngukorere ni kandi ngewe ndumvaga nari tayari kugukorera. Nane rero ubwo wemeye ushatse ko ngukorera nireka ngusaba ikintu kimwe. Kuko nubwo ngubwo nanga ko kumukorera numvaga nshaka kurya isi kubanza mbese to enjoy life. Ntabwo nari narigeze mbasha kurya ubwo buzima. Urumva ubwo buzima nabayemo bwo mu giturage. Nibwo nari nkigera mu mujyi ntangiye gukorera udufaranga ntaranagira n'akantu nakwishyiraho. Yezu ati nkorera. Nubwo natekereza nijya gukorera Yezu nzambara amashapurane kuko ndi umukristo gatolika. Nzambara amashapurane n'imisaraba ine n'imidari nk'icumi ntabwo nabishobora. Ngo najyaga mbona abakecuru bakunda Yezu cyane ariko bambara nkavuga ntabwo nzabishobora. Nicyo cyanambuzaga hanini. Nuko Yezu arambwira ati Louise ikintu ushaka kurya mu isi ni igiki ngo nzakiguhe ariko nkorere. Nigihe ndumva nshaka kurya ubuzima. Arambwira ati noneho nyemerera nkorere ibyo ushaka nzabiguha. Ubwo rero ubwo nababwira rero nubwo ushaka ko ngukorera reka ngusabe ikintu kimwe. Ati ni igiki mbabara basi unyemerere nzagukorera ariko ndi umusirimu. Ikintu cyari kimbabaje cyane ko nakundaga abasirimu. Nkakunda ubusirimu mbese narabikundaga cyane. Noneho Yezu arambwira ati si n'ubusirimu gusa ati ntibikugira byo ntibikugira we nzajya mbiguha. Mwa bavandimwe banjye mwe Yezu ni umugabo mwiza cyane. Arangurira akambwira amaherena akangurira ibintu byose ni Yezu bigura. Ibyo njyewe ibyo nangaha amafaranga yanjye bwite ni bice cyane kandi yanjye bwite se nubwo njyewe ibyo nangaha amafaranga yanjye bwite yose nkuye. Mbese mva ibyo ngura avuga ngo ngiye kugura ni bice pe. Ariko ibindi byose mba nicaye aha ngaha mwumva umuntu ati wizerera ati nageze ahantu ati mbona rwose ati impeta yagukwira Yezu Kristo yari n'umugabo mwiza yarampaye ama n'intoki nini uba ugira intoki zidapfa kubona impeta. Ubwo rero abana banjye bakabazi ko kubona impeta ya mama ntabwo ari ibintu byoroshye. Nibukubwe bagera nk'ahantu bati mama nabonye impeta yagukwira akaba arayinzaniye akaba abantu bampa amakado. Ndibuka igihe kimwe nigeze kujya ahantu mpahurira n'umukobwa rwose munini w'umusore pe. Arandeba baravuga ati nabera mbonye umuntu utunganya intoki ahita akuramo impeta yari yambaye arayimpa. Ati nzajya nguha amakado y'impeta nugira ikibazo cy'impeta ujye ukimbaza ati kuko nzajya nziguha pe. Nubwo Yezu yampaye amakado menshi. Yezu yangiriye neza. Yezu mva nta kintu na kimwe atampaye kijyanye n'ibyo by'ubusirimu. Reka
uyu munsi nsoreze ku kantu nyagasani Yezu yankoreye ngiye kimwe nari nicaye rwose numva ubuzima ngiye nkunda kubworoshya cyane igihe kimwe umuntu aza kunsura ambwira ati rero ati ubu ngubu nshaka kujya nguha mbese ubwo ni nko kunyishingira ariko yambwiye azi nshaka kujya nguha amavuta meza n'amasabune meza ati bishira umbwira nkoherereza ati maze rwose ujye usa neza cyane nuko ibyo byose ni Yezu wabikoze ntago ari njyewe ariko nanjye nkabimusingirisamo rero bimusingirisamo nkanezerwa nuko njye na Yezu tukanezerwa ariko kandi ibyo mbivuke ntagamije wenda kwirata cyangwa se kuvuga byinshi oya ndi kugira ngo tubone Yezu mu buzima bwacu bwa buri munsi tagira ngo mpumurize babandi bazambona bakabona wenda narimbye batari ko se umuvuga butumwa abantu bacyo bambwira ngo ngwe ngo twumvaga ngo uri nk'umuntu w'umukecuru reka reka ngwe ngo rwose ngo bakambwira ngo uruwize ngo twabanye ari umusirimu nka yinka avuga nende umukozi wa Yezu ariko yangize niko yabishatse kandi mumenye ko yabishatse nta wagira icyo abihinduraho reka rero dusoze ubuhamya bw'uyu munsi mbababwiye uburyo Yezu agendana natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi hanyuma ubutaha tuzakomeza tugenda tuganira tureba njyewe numva hari byinshi cyane Yezu yampuguyeho yambwiye no guhugura ku bagenzi bagana mu ijuru numva rero icyo muzajya mushaka ko mbahuguraho nzajya nkomeza kukibahuguraho haba mu buryo bwa video haba mu buryo se bwa audio turi kumwe Imana yo mu ijuru ikomeze kubaha umugisha kandi ibahe amahoro ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen.